ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء السبيل ngo nimukegera ubusambanyi kubera kuri wa wundi wegera ubusambanyi mu byukuri ubusambanyi n'umwanda kuri wa wundi ubwegera wa wundi wegera inzira z'ubusambanyi mu byukuri ni nzira mbi z'umwanda z'ubuyobe kandi zirakaza Allah subhanahu wa ta'ala bikagira n'ingaruka ngari kuri wa wundi wisanga yaguye mu bikorwa by'ubusambanyi fana'udhu billahi min dhalika uretse no gusambana zanzira z'ubusambanyi ni marufuku Allah subhanahu wa ta'ala yatuje kwegera izo nzira uko byagenda kose niyo mpamvu Allah subhanahu wa ta'ala kangurira abagore bacu abagore babemera imana aho yabwiye intumwa y'imana muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ndetse n'abayisilamu يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنن عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين يا نغيمانا قل لأزواجك غير بقرباوي وبناتك نتسنا بقوبقاوي ونساء المؤمنين وغير نبقرباوي مرمانا yudinina alayhinna min jalabi bihinna bambara imyambaro yabo bikwize nuko nko bagore babemera mana bambaraga kera ntago bambara sharia nkizi ngizi twambara alana nabambaye sharia bakambara niqabu ku mihanda ndetse no muri mujtamaa tubaye musanga bagenda babasebya subhanallah istihza zabaye nyinshi kuri uyu mwambaro wa niqabu aba wita umwambaro w'ubutagondwa aba wita umwambaro w'abaterabwoba subhanallah abafite ayo magambo b'abayisilamu nibatinye Allah subhanahu wa ta'ala iki ni ikirango cy'uwisilamu ni ikirango Allah subhanahu wa ta'ala yahaye abemera imana akazi kugira ngo bambare dhalika adna an yu'rafna kugira ngo bamenye bubahwe bamenyekane yuko bagira icyubahiro bamenyekane yuko ari abagore biyubashye ariko nitujye tukicecekera ahubwo tugasupporting ibindi byitwa ngo ni hijabu ni sharia z'uwisilamu ngo nukikwiza hari byo nabonye alana ashekh bashekh basigaye bahura ngo bagahemba umukobwa ngo wambaye ngo hijabu ngo umwaka wose ngo wambaye hijabu subhanallah yurebye uwo mukobwa ukuntu ameze ni umukobwa witatse amawanja amarujbeze amaki n'imyambarire sharia yiwe ni ya myambaro imufashe imyambaro itajyanye n'uko uwisilamu budutegeka ukajya ukajya gusupporting ibyo ngibyo aho kujya kuhagura kuvuganire iyi niqabu ihesha bemera imana akazi agaciro ukajya gusupporting abo bakobwa ni nko kwereka rubanda n'abana bakizamuka sharia zemewe ni izi ngizi ni qabu ni zabatera bwo bana batini ntagondwa wallahi Allah subhanahu wa ta'ala surati al-baqara umwisilamu uzavuga yuko umwambaro ni qabu cyakavuga ubwangu cyakavuga ku myambaro migufi yuko ari imyambaro ari bikorwa n'abatera bwo cyangwa abaheza nguni wallahi hadha kufrun billahi ta'ala ni nko kuvuga ngo Allah subhanahu wa ta'ala ndetse n'umwe ndetse n'uwisilamu nibyo abaheza nguni ni iterabwoba byose rimwe na rimwe ugasanga umwisilamu kazi yaje gusari yambaye ipantaro ndetse naga shati kamanuka kugera ku mavi ngo yaje gusari ijuma uje gusari ijuma hari umuntu ukibwira ngo aje gusenga ijuma kandi aho ngaho akahavana imivumo myinshi cyane kubera imyambarire ye uje gusara ijuma cyangwa uje kwatsa shahwa z'abemera imana gabo twabigize imikino hano hanze usanga wallahi na imamu muzima shekhu muzima wizi dini afata umugore w'abandi mu muhanda na abayisilamu ntibagire n'ikibazo gafata umugore w'abandi mu muhanda akamufata mu mayunguyungu akagenda mu manukana ibi bimvuga si ibyo twumva ni ibyo twibonera n'amaso yacu imamu uvuga ngo uri imamu uvuga ngo warize amashuri runaka y'idini ufata umugore w'abandi ufite umugore wawe ukamufata uko ushatse ngo nukuri imamu nukuri nimutinye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kundi ugutera intambwe ugiye kureba umugabo utari uwawe
kwakunda utera intambwe ugiye kureba indaya, kugura indaya, gukora ibintu kujya gutereta ngo ufite proti runaka yo guhura ngo kuri deti haramu, kopinaje haramu. Ibintu bya kopinaje ni haramu isilamu. Ashababu cyane cyane urubyiruko baki isilamu, kopinaje ni haramu. Uzajya muri kopinaje ngo ari gukundana akivugisha agatanga inyo urwitwazo ngo tuzapfa gukundana ariko ntago tuzigera tubikora, kopinaje ni haramu. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Kopinaje ni haramu. Uzajya muri kopinaje mu bintu byo guteretana ngo ufite umukobwa mukundana, ufite umuhungu mukundana, uzamenye uko ugiye muri haramu. Awundi usambana, ukora ubusambanyi, ibintu bitandatu bimugeraho. Thalatha fi dunya wa thalatha fi al-akhirah. Agerwaho n'ibintu bitatu hano ku isi, wa thalatha fi al-akhirah, akongera akagerwaho n'ibindi bitatu ejo yawmul qiyama. Wa amma allati fi dunya, ibintu bitatu bigera kuri wa wundi wishora muri izi nzira z'ubusambanyi, wa wundi usambana. Fayadhhabu al-baha'u, Allah subhanahu wa ta'ala amwambura ya shusho y'ubwemeramana, kuba barakubona bakakubona ko uri umuntu wubahitse, uri umugabo wubahitse, uri umugore wubahitse, uri umushekha wubahitse. Iyo umaze gukora kino cyacu ubusambanyi, ukagwa muri ubu busambanyi muri haramu, Allah subhanahu wa ta'ala ahita akwambura ya shusho abemeramana ndetse na mujtama uko bakubonaga bihita bitangira guhinduka, ugatangira gusuzugurwa. We wishimira gusambanya umukobwa w'abandi, wallahi ntabwo ushobora, kubera ko zina, ubusambanyi, zina ni ideni wallahi. Iyo usambanyije umukobwa w'abandi uko byagenda kose nayo bazasambanya uwawe, nusambanya mushiki w'abandi uko byagenda kose nayo bazasambanya bashiki bawe, nusambanya abagore b'abandi nayo bazasambanya uwawe, kubera ko ni ideni. Nubikora nawe uzakamata dino tudana, nubikora nawe uzakorerwa. Ibyo ngibyo wakoreye abandi nawe uzabikorerwa. Umunzani wagereyeho abandi nawe umunzani bazawukugereraho. Hayat Hijab Shop tubafitiye imyenda myiza ihebuje, yaba iy'abagabo, iy'abagore ndetse n'iy'abana. Hari kandi sandali nziza zo kwambara ku makanzu y'abagabo, inkweto z'abagore ndetse n'amasakoshi meza cyane. Akarusho rero tubafitiye imibavu myiza cyane ituruka mu gihugu cya Arabia Saudite. Umva inkuru nziza rero, dufite ubuhanga bwo kukuvangira imibavu uwisize agahumura neza, uciyeho agakebuka. Nyaruka uhahuberwe, duherereye Gikondo Nyenyeri kuri Merezi ya kabiri. Duhamagare kuri 0780437063. Turakwakirana yombi. Berwa na Hayat Hijab Shop, ujyane n'igihe. Kigali Barista, mutugane tubafashe duhugura urubyiruko gutunganya ikawa mu buryo bugezweho kandi bwizewe. Ducuruza ibijyanye n'imigati ndetse na keke tukanabyigisha. Dukora ikawa mu bukwe no mu birori bitandukanye. Ducuruza kandi ikawa karite ya mbere. Kubashaka ahantu heza ho kuyakira, tubafitiye ibinyobwa n'ibiribwa bitandukanye bya halali. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 0782 76 18 56 cyangwa kuri 0783 589 552. Kigali Barista. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi man nasara tawhida wa mudillu man jadala 'ani ash-shirki wa tandida. Was-salati was-salamu ala habibina rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa sallim wa ba'd. Qala Allahu jalla wa ala: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء السبيل. الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم مري سورة الإسراء آية ميرونغتتنا كبيري أرتو جيروتي: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء السبيل. ونمو كيجير وسامبني كبيرا kuri wa wundi wegera ubusambanyi, mu by'ukuri ubusambanyi ni umwanda. Kuri wa wundi ubwegera, wa wundi wegera inzira z'ubusambanyi,
mu byukuri ni inzira mbi z'umwanda z'ubuyobe kandi zirakaza Allah subhanahu wa ta'ala bikagira n'ingaruka ngari kuri wa wundi wisanga yaguye mu bikorwa by'ubusambanyi fana'udhu billahi min dhalika. Allah subhanahu wa ta'ala muri aya aratubwira ati wala taqrabu zina, ntimukegere ubusambanyi. Nagwe yatubwiye wala taznu, ntimugasambane, ahubwo yatubwiye ntitukegere ubusambanyi. Uretse no gusambana, za nzira z'ubusambanyi ni marufuku. Allah subhanahu wa ta'ala yatubuje kwegera izo nzira uko byagenda kose. Izi nzira ziri mu byiciro byinshi, ziri mu bice byinshi. Nkuko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yagiye ibigaragaza muri hadithi, aho yatubwira guti al'aynanu zinahuma an-nazar, mu by'ukuri ubusambanyi bw'amaso huwa an-nazar, ngo ni ukureba, kureba bya bindi Allah subhanahu wa ta'ala yaziririje, ubwo ni ubusambanyi bw'amaso. Kureba amafoto y'urukoza soni, kureba video z'urukoza soni, ibyo byose bijya mu busambanyi bw'amaso. Kuri wa wundi ureba amafoto y'urukoza soni, kuri wa wundi ureba video z'urukoza soni, mu by'ukuri amenye yuko Allah subhanahu wa ta'ala abada ntago ashobora kuzamuhereza husnul khatima, ntago ashobora kuzamuhereza iherezo ryiza abadan. Kubera iki? Kwirirwa areba aya mafoto ndetse n'amavideo y'urukoza soni. Uko afashe telefone yiwe, niwe wa mbere wirukankira mu kureba amavideo kuri TikTok y'abagore bambaye ubusa, y'abagore bari kubyina imiziki bambaye ubusa, y'abantu bari mu mico mibidahwitse, hari n'abarengera bakareba za pornography. Mu by'ukuri abo ngabo Allah subhanahu wa ta'ala nibaticuza kwa Allah subhanahu wa ta'ala taubatan nasuha, Allah subhanahu wa ta'ala ntago azigira abahereza husnul khatima abadan. Ayo mashusho tureba muri telefone zacu, izi telefone zacu zizadutangira ubuhamya ko ejo ku munsi w'imperuka. Tugomba gutunga telefone zacu zikatugirira umumaro, yaba hano ku isi ndetse n'ejo akhera, atari ukwirirwa tureba abakobwa bambaye ubusa, atari ukwirirwa tureba abagabo bari mu byo bakora bidaheje Allah subhanahu wa ta'ala icyubahiro, tutirwa tureba amafoto y'urukozo ndetse n'ibindi. Ibyo ngibyo nitubikora tuzamenye ko Allah subhanahu wa ta'ala atazigera duhereza husnul khatima. Kureba umugore atambutse ukaguma umwitegereza, ukareba imiterere yiwe, ntiwibuke yuko intumwa y'Imana Muhammad SAW itubwira uti nuramuka urebye umugore aciyeho yambaye atikwije, ukamureba inshuro ya mbere, intumwa y'Imana itugira inama yuko tugomba guhita tugarura umutwe, amaso yacu tukayarebera, tukubika amaso yacu. Ariko nukomeza ukareba nk'uko nguko ubungubu bimeze, urubyiruko ana ndetse n'abasaza n'abandi bavuga ati subhanallah, ngo iminota ngo umunota umwe ntago urarangira, cyangwa ngo inshuro imwe ntago irarangira. Inshuro imwe ni iyihe mu Isilamu? Ngo ubwo atarebye ku ruhande ngo agarure inshuro ya kabiri, ngo ubwo ngo inshuro imwe ntago irarangira ngo aracyari kureba inshuro ya mbere. Subhanallah, mureke istihiza abayisilamu bakora ibyo ngibyo. Igihe ugize uhuye n'amahirwe mabi ukareba amaso yawe akagwa kuri ba bagore batikwiza, ugomba guhita ugarura amaso yawe byihuse. Ndetse nubwo ari ba bagore bikwiza, ntabwo ugomba kubitegereza, ntabwo bakuziruriwe. Ugomba kureba umugore wawe niwe ukuziruriwe, waba ntawe ufite ukubika amaso. Ahangaha ni intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam itubwira ati al'aynanu zinahuma an-nazar, ubusambanyi bw'amaso ni iki? Ni ukureba, kureba ukifuza, kureba hakata. Niyo mpamvu Allah subhanahu wa ta'ala akangurira abagore bacu, abagore babemera Imana, aho yabwiye intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndetse n'abayisilamu, ya ayyuha an-nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudninna 'alayhinna min jalabibihinna
ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين ينو غيمانا قل لأزواجك غير بقر باوي وبناتك نتنا بقوب غاوي ونساء المؤمنين وغير نبقر باوي مرمانا يدنين عليهن من جلاب بهن وانبر ميانبر يا ببي كويزي بيفو بكم بيري وابوسي bikwize ntibagende bigaragaza uko bateye kugira iki turinde yuko dushobora kugwa muri izi nzira z'ubusambanyi izi aya zisara manuka abagore kugiye kinwa imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'abagore biwe bambaraga hijab mashallah ariko zikimara kumanuka n'izindi aya nyinshi zivuga kuri hijab bambaraga bagahisha n'uburanga bwabo ibyo twita niqabu bakambara niqabu bambaraga niqabu bagahisha uburanga bwabo n'amaso yabo ntagaragare ku buryo basigaga n'akanya gato bagasiga akanya gato cyane ko kureberamo nuko nk'uko bagore babemera mana bambaraga kera ntago bambara sharia nk'izi ngizi twambara ana nabambaye sharia bakambara niqabu ku mihanda ndetse no muri mujtamaa tubaye musanga bagenda babasebya Subhanallah istihza zabaye nyinshi kuri uyu mwambaro wa niqabu abawita umwambaro w'ubutagondwa abawita umwambaro w'abaterabwoba subhanallah abafite ayo magambo b'abayisilamu nibatinye Allah subhanahu wa ta'ala iki ni kirango cy'uwisilamu ni kirango Allah subhanahu wa ta'ala yahaye bemera mana kazi kugira ngo bambare dhalika adna an yu'rafna kugira ngo bamenye bubahwe bamenyekane yuko bagira icyubahiro bamenyekane yuko ari abagore biyubashye batajye mu nzira mbi z'ubusambanyi uyu mwambaro wa niqabu bamwe usanga bavuga ati ngo hari ikhtilafu ulama hari ngo ntibabivuze urumwe kwambara niqabu ushobora kugaragaza isuburanga cyangwa ntubugaragaza ukambara hijabu nam ikhtilafu irahari ariko turareba mbese izi azi kimara kumanuka abagore bamemera mana bambaraga iki bambaraga bagakwiba bagahisha uburanga bwabo kubera iki buriya fitna ya mbere ikigeragezo cya mbere ku bagore kuri baba ndi babareba ku bagabo babareba n'uburanga bwabo muzasoma igitabo cyitwa al-hijab cha ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala yanditse neza anagaragaza neza yuko fitna ya mbere ku mugore ari uburanga bwe kutabuhisha rero ni ikibazo rero kuri babandi bagenda basebye hijabu bayitirira yuko wambarwa ukihishamo babandi bakora ibikorwa by'iterabwoba na harabashobora kwambara bakakora bya bikorwa bitajyanye n'uwisilamu bagakora ibikorwa by'uterabwoba bagakora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi nawe bashobora kuba bariho bashobora kubikora ntago tubyanze ariko bitagize niqabu ko ari umwambaro utemewe bitagize niqabu ko ari uko wawundi wambara niqabu ko agomba kuba igicibwa aho bamuboneye hose bamwirukansanya n'amabuye ibyo ntago ari byo mu isilamu buri mu isilamu wese ufite icyo agomba kuvuga agomba guhaguruka akavugira niqabu akavugira ukwikwiza bashiki bacu ndetse n'abagore bacu bakongera bakambara bakikwiza nk'ibisanzwe bagafuka uburanga bwabo fitna ya mbere wallahi ku mugore itangirira he itangira ku buranga niyo mpamvu abagore babemera mana kugiye kinwa imana bahishaga uburanga bwabo kugira ngo fitna zitaza kuza muri mujtamaa duhagurukire abayisilamu abashekha abayimamu tuvuganire uyu mwambaro wenda ku bushobozi bwa Allah subhanahu wa ta'ala leta yacu leta y'abanyarwanda ishobora kubyumva ikumva yuko nta kibazo kwambara uyu mwambaro umuntu umwe ashobora kwambara agakora ibikorwa bibi twibuke neza yuko uwisilamu ni idini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni idini idakosa ariko umwisilamu ashobora gukosa ariko uwisilamu ntabwo bashobora gukosa
Nivuze ngo umuntu umwe mbayambaye ni kabakora ibikorwa bibi ngo ni kabukitsuyigira ibicibwa twite tuyica twite tuyigira. Ibyo ntago ari byo. Ahubwo dukwiye gukangurira abayisilamu bakirinda kwishora mu bikorwa by'iterabwoba bishobora kubaviramo kuba bashobora gusebya umwambaro mutagatifu nk'uyu nguyu, bakaba bawambara bagakora ibindi bikorwa, tukabigisha uwisilamu nyabwo. Twamara kubigisha uwisilamu nyabwo, uyu mwambaro ntacyo uzabutwaye. Abemeramana bagahisha uburanga bwabo. Ariko nitujyaho tukicecekera, ahubwo tugasapotinga ibindi byitwa ngo ni hijabu, ni sharia z'uwisilamu, ngo ni ukwikwiza. Hari ibyo nabonye al'ana abasheikh basigaye bahura ngo bagahemba umukobwa ngo wambaye ngo hijabu ngo umwaka wose ngo wambaye hijabu. Subhanallah, iyo urebye uwo mukobwa ukuntu ameze, ni umukobwa witatse amawanja, amarujbeze, amaki, n'imyambarire sharia yiwe ni ya myambaro imufashe, imyambaro itajyanye n'uko uwisilamu budutegeka. Ukajyaho ukajya gusapotinga ibyo ngibyo, aho kujya kuhagura kuvuganire iyi niqabu ihesha abemeramana akazi agaciro, ukajya gusapotinga abo bakobwa, ni nko kwereka rubanda n'abana bakizamuka sharia zemewe ni izi ngizi, niqabu ni iz'abaterabwoba n'intagondwa. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala mu surati al-Baqara umwisilamu uzavuga yuko umwambaro wa niqabu, cyangwa akavuga ku myambaro migufi yuko ari imyambaro, ari ibikorwa bikorwa n'abaterabwoba cyangwa abaheza nguni. Wallahi hadha kufrun billahi ta'ala, ni nko kuvuga ngo Allah subhanahu wa ta'ala ndetse n'intumwa ndetse n'uwisilamu nibyo abaheza nguni, ni ibintu n'iterabwoba byose. Muwisilamu Allah subhanahu wa ta'ala tubwira ati la taqulu ra'ina, nimukavuga ra'ina. Ra'ina yari amagambo yo gusebanya abayahudi bakoreshaga babwiye intumwa y'Imana, bamusebye, bamunyega, bamupinga. Natwe rero niduhaguruka tukumva yuko uyu mwambaro ari uw'abaheza nguni, wallahi iterabwoba mu mategeko mpuzamahanga ndetse no mu mategeko y'u Rwanda, ubusobanuro bw'iterabwoba, kwica umuntu umwe cyangwa benshi, gushimuta ibikorwa bibi cyane nk'ibyo ngibyo ukabifata ukabyitirira ibirango by'ubuyisilamu, hadha kufru man istihza'a bi shay'in min dinillah au thawabi au iqabi kafara, uzakora istihza akagira ugukerensa icyo ari cyo cyose mu dini y'uwisilamu, thawabi yaba ari mu migisha muri thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala, au iqabi cyangwa mu bihano bya Allah subhanahu wa ta'ala kafara, uwo muntu aba ahakanye imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala barumuhakanye. Duhaguruke dusobanurire abayisilamu ndetse n'abatari abayisilamu, tubasobanure neza icyo umwambaro wa niqabu maze, aho kugira ngo twicare tujye gutera inkunga imyambaro itari ya kisilamu, abana bacu tuzabyara bagende bakura bazi yuko uriya mwambaro wa niqabu ari umwambaro utemewe, hanyuma imyambaro yemewe ari ya yindi igenda ifata abakobwa ibibuno nk'uko tugenda tubibona. Wallahi ku minsi y'ijuma, umunsi w'ijuma abayisilamu baraza gusari, abayisilamukazi baraza gusari bakagaragaza. Wallahi hari imisigiti njya gusariraho rimwe na rimwe, ugasanga umwisilamu kazi yaje gusari yambaye ipantaro ndetse n'agashati kamanuka kugera ku mavi ngo yaje gusari ijuma. Uje gusari ijuma, hari umuntu ukibwira ngo aje gusenga ijuma, kandi aho ngaho akahavana imivumo myinshi cyane kubera imyambarire ye. Uje gusari ijuma cyangwa uje kwatsa shahwa z'abemeramana gabo? Abagore bakobwa, mutinye Allah subhanahu wa ta'ala, mugandukire Allah subhanahu wa ta'ala, mugarukire Allah subhanahu wa ta'ala kuri ko kumugandukira. Iyo myambaro waqarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula, Allah subhanahu wa ta'ala abwira abagore bagume mu ngo zabo, bikwize bagume mu ngo zabo kugira ngo imibaterekane imitako yabo, kugira ngo batazasubira he mu gihe cya jahiliya, bagakuma bagakongera kwambara imyambaro itari sharia, kwambara
amawanja bisize rujbeze bizpodo esinzi makeup ugasoka ajya gusenga ijuma ugasoka ca imbere y'abagabo ntacyo bikubwiye hadha la yajuz ntago byemewe ahangane wavira iki al'inanu zinahuma an-nazar inama fa Allah subhanahu wa ta'ala ajya kuvuga ku kintu bita ubusambanyi yatangire kubemera amana kazi azaniyatu wazani abasambanyi babagore kubera iki abagore nibo bantu ba mbere bashobora gutera kino kintu cy'ubusambanyi kurusha abagabo niyo mpamvu Allah ajya kuvuga ku busambanyi yahereye ku bagore azaniyatu wazani yahereye ku bagore ashaka kugaragaza yuko aribo ba mbere batera intambwe ya mbere kurusha abagabo batuma kino kintu cy'ubusambanyi kibaho tubyirinde rero abayisilamu abagore bacu abana bacu bashiki bacu birinde ibintu bishobora gutera abagabo bagira shahwati ku buryo bashobora kugwa muri ibi byaha by'ubusambanyi intumwa y'imana tubwira ati al'inanu zinahuma an-nazar wal'udhnani zinahuma al-istima' ndetse n'ubusambanyi bw'amatwi n'ukumva kumva bya bindi Allah subhanahu wa ta'ala yagize haram imitoma sinzi ibiki kubwira ya magambo yose kumva indirimbo al-muharramat bira bintu byose biyinjira ahangaha kumva ibintu Allah subhanahu wa ta'ala yazirije byose bikuganisha mu nzira y'ubusambanyi ubu nubwo busambanyi bw'iki bw'amatwi niwe mwana muhammadun sallallahu alayhi wa sallam inakomeza ikatubwira uti walisan zinahu alkalam ndetse n'ubusambanyi bw'umunwa n'amagambo kuvuga amagambo tuvuga imitereto imitoma ubwira ukobwa utaziruriwe ukavuga subhanallah aya magambo yose dukoresha dutereta abakobwa tutaziruriwe dutereta abagore batari abacu tutaziruriwe ibi byose byinjira mu busambanyi bw'iki bw'umunwa walisanu zinahu alkalam mwana muhammadun sallallahu alayhi wa sallam inakomeza katubwira uti wal yad zinaha albatsh ndetse n'ubusambanyi bw'amaboko ni ugukora bya bintu utaziruriwe gukora abagore utaziruriwe umugore si uwawe uramusuhuje mwana muhammadun sallallahu alayhi wa sallam iratubwira uti huwa afdal ni byiza gufata ikara ry'umuriro ukarifata neza mu kiganza cyawe aho kugira ngo ufate ikiganza cy'umugore aho kugira ngo ufate ikiganza cy'umugore utakuziruriwe twabigize imikino hano hanze usanga wallahi na imamu muzima shekhe muzima wizi dini afata umugore w'abandi mu muhanda na abayisilamu ntibagire n'ikibazo gafata umugore w'abandi mu muhanda akamufata mu mayunguyungu akagenda mu manukana ibi bimbi mvuga si ibyo twumva ni ibyo twibonera n'amaso yacu imamu uvuga ngo uri imamu uvuga ngo warize amashuri runaka y'idini ufata umugore w'abandi ufite umugore wawe ukamufata uko ushatse ngo nukuri imamu nukuri subhanahu nimutinye Allah subhanahu wa ta'ala kasuza abagore intwe y'imana muhammadun sallallahu alayhi wa sallam iratubwira ati inni la usafihu an-nisa mu by'ukuri nta na rimwe intumwa y'imana muhammadun sallallahu alayhi wa sallam yigeze isuza umugore imuhaye ikiganza ngo ikore mu kiganza cy'umugore kitari cyo ikiganza cy'abagore biwe abadan intumwa y'imana muhammadun sallallahu alayhi wa sallam izo ngeso ntago zigeze ziranga nk'uko al'ana twe tumeze uyuhuye nawe uramusuhuza we ugafata uko wibonewe n'abakabaye badushishikariza kureka ibyo ngibyo niba usanga bashaka kubihereza umuronko wamusuhuza ariko nose intumwa y'imana ntabwo yasuhuzaga abagore yarabasuhuzaga ariko yabasuhuzaga ate namwe intumwa y'imana yasuhuzaga abagore ariko yabahaga iki yabahaga salamu ntabwo yabaherezaga ibiganza ntabwo yabafataga ngo ibahobere nk'uko tubikora ntabwo yabafataga ibafate mu mayunguyungu ijyane nabo mu mihanda aho ngaho abadana imbari salamu yabahaga salamu yubitse n'umutwe igakomeza ikagenda alayhi salatu wasalamu ariko twebwe umva Aisha radiyallahu anha iratubwira uti wallahi ndarahira mu izina rya Allah subhanahu wa ta'ala ما مست يد رسول الله صلى الله عليه وسلم
yadu muratun qattun ngo mu byukuri ndarahiye mu izina rya Allah subhanahu wa ta'ala intumwa y'Imana alayhi salatu wassalam nago yigize akaboko kiwe kigize gasuzu umugore utari umugore wiwe alayhi salatu wassalam ariko twebwe iyo tamushuhuje umuha ikiganza umugore wabandi ntunatinye subhanallah bugabo basigaye baranatinyutse bataye umuco w'intumwa y'Imana basigaye binjira bakinjira no mu ngo z'abandi abagabo badahari ngo nuko ari inshuti ngo nuko ari kwa mukuru we ngo nuko sinzi ibyo bapfana sinzi hadha haram la yajuz intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam inatubwira uti iyyakum wadukhul ala nisa mwirinde kwinjira mu mazu y'abandi mu mazu y'abagore birinde kwinjiramo muba mu mazu y'abane mu bagore amazu y'abagore mutaziruriwe si kwa mushiki wawe si kwa mama wawe urinjira mujya hehe ngo nuko ari ku nshuti yawe nuko ari kwa mukuru wawe intumwa y'Imana irabituza iyyakum wadukhul ala nisa faqala rajulun min al ansar ya rasulullah afara'ayta hamwa hamwa uyu mugabo uma ansari yabaje intumwa y'Imana mbese ngo nubwo yaba ari bahamwa hamwa ni nko kuvuga ni nka babagabo wenda mufite icyo mupfana nka barumuna bawe bakuru bawe uwo musangira ngende yabaje umugabo yabaje intumwa y'Imana ya rasulullah kutubwira uko nguko mbese abaye ari na mukuru wanjye cyangwa ari murumuna wanjye baba ndi mu gifite cyo mpfana ba papa wacu muto baba onkel abantu nkabo ngabo nabantu nkabo ngabo nibemere kwinjira mu rugo rwanje mu gihe nahari afara aita hamwa intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam iramubwira uti hamul maut abo niba bikurusha urupfu ni murumuna wawe kwinjira mu rugo rwawe udahari keif iyo mico tuyikura hehe ngo ni onkre wawaje mu rugo rwawe udahari uri mu kazi nawe ukumva ko nta kibazo ninde muri kumwe madani niwe ni mukuru wawe kanaka nawe ukumva nta kibazo yageza kusura mu gihe nahari kumarirungu subhanallah abagabo twataye nta gufuwa tukigira mu mitima yacu kandi umugabo udafuwa ni dayuth wala yadkhulu aljanna addayuth addayuth baba abagabo badayuth nago bazingira binjira muri aljanna abadan kumva ko nta kibazo yuko umugore wawe undi mugabo yaje kumusura ngo ni inshuti biganye ngo sinzi ngo bahuriye he nawe kumva ngo nta kibazo ntacyo bigutwaye kubera iki ni ibintu byahereye kuva na kera batubibamo twumva yuko nta kibazo kugeza na n'ubu ngubu byafashe indi ntera aho usanga murumuna wawe yabyaranye n'umugore wawe ukaza ukarera umwana wa murumuna wawe ntabyo uzi wagiye safari bya bintu tumenyereye mu murumuna wawe ngo araje agusura umugore wawe kubera ko udahari ngo amumare irungu akaza rimwe kabiri gatatu bwa gatatu pa akamutenda wavi safari nawe ukarera umwana wa murumuna wawe cyangwa mukuru wawe ukamurera akagira n'imyaka 20 utanabizi abagabo benshi hano hanze barera abana batari abaho kubera icyo kibazo cyo kudafuha mu isilamu abasangira ngendo barafuhaga intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yarafuhaga niyo mpamvu itubwira uti umuntu udafuha umugabo udafuhira biwe udafuhira umugore we udafuhira abakobwa be udafuhira bashiki biwe uyo ni dayuthe wala yadkhulul janna nta nubwo azigira yinjira muri aljanna ya Allah subhanahu wa ta'ala انو غيمان محمد صلى الله عليه وسلم مري حديث الكو بخاري ومسلم سعد ابن عباده رضي الله عنه اهانغان اشكا كوبيركا اكون بسانجيرا نجينو بينو غيمان محمد صلى الله عليه وسلم بافو هيرغا ابغوري بابو وي سعد ابن عباده رضي الله عنه يرفزتي لو رايت رجل مع امراتي لضربته بالسيف ndamutse mbonanye umugabo n'umugore wanjye la darabtuhu bisayf namubaga namutera inkota nta mikino uko ni ugufuha kosangira ngira intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam gufuhira abagore babo
gufuhira igitsina gore abashiki babo, gufuhira abana babo, abakobwa babo. Fabalagha dhalika rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Ayo magambo Saad yatangaje bagenzi basangira ngendo bagenzi be, biba ngombwa yuko bajya kwibwira intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Angeti ya rasulullah uzi ibintu Saad yavuze, yavuze ati aramutse abonanye umugabo n'umugore la darabtu yamutera icyuma yanamwica yamugirira nabi. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ihita ivuga iti astajabuna lighayrati Saad, mbese mutunguwe irifuwe Saad afite rirabatunguye, nibyo muri mufite ikibazo? Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ati wallahi la ana aghyaru minhu, mu byukuri njye ndafuha kurusha uyu Saad, ndafuha kumurusha. Ibaza imba Saad yakimona n'umugo umugabo n'umugore yari bumutera n'inkota, ariko intumwa y'Imana ikavuga ati mu byukuri njye ndafuha kurusha Saad. Ibaza yakikubona na Aisha radhiyallahu anha. Ariko twebwe iyo ubonanye umugabo n'umugore wawe akakubwira uriya twariganye muri primaire muri secondaire ukumva ko nta kibazo, aba nibo basangira ngendo, aba nibo basangira ngendo bakubwira muri Qur'an ar-rijal qawamun 'ala nisa, abagabo n'abahagarizi b'abagore, aba nibo bari abahagarizi b'abagore b'abagore babo. Apana twebe kumva ko nta kibazo, ibintu byose ntacyo bitwaye. La darabtuhu bisayf, intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam inatubwira uti la ana aghyaru minhu, mu byukuri njye ndafuha kurusha Saad. Ngo wallahi aghyaru minni, kandi na Allah subhanahu wa ta'ala arafuha kundusha njyewe. Iyo Allah subhanahu wa ta'ala afuha byagenze ute? Iyo kubujije ibyaha runaka ukabikora, iyo kubujije kujya muri haramu ukagwa muri haramu, iyo kubujije gusamba n'ukasambanira icyo Allah subhanahu wa ta'ala cyane biramubaza agafuha. Muislam, tugomba gufuhira abiwacu, tugomba gufuhira abagore bacu, tugomba gufuhira abana bacu b'abakobwa bashiki bacu. Ntukareke mushiki wawe, ntukareke umugore yasohoka ukabonye agende wenyine. Igihe kimwe kugiye kinwe y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam musangira ngende umwe, kuri iki ngicyo kureka abagore umugore wawe agasohoka agenda wenyine, mushiki wawe ukamureka akagenda wenyine mu muhanda ngo yagiye ku soko aragarutse ngo yango nta kibazo ni hano hafi, ukamwiyorera akagenda. Igihe cy'umusangira ngendo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaje ku ntumwa y'Imana rero ati ya Rasulallah, nari buherekeze umugore wanjye muri hijja, ariko ya Rasulallah sinkigiyeyo kubera iki? Kubera yuko banshyize ku rutonde rw'abajya muri jihadi fi sabilillah. Rw'abajya muri jihadi fi sabilillah, kutiba alaykum al-qital wa huwa kuruhun lakum. Iri ni itegeko rya jihad, ni itegeko rya Allah subhanahu wa ta'ala ku bayisilamu. Aje ku ntumwa y'Imana ya Rasulallah, banshyize kuri liste yo kujya kurwana jihad, ariko ya Rasulallah nari bujye hehe? Nari buherekeze umugore wanjye muri hijja, ariko sinkigiyeyo, ndajya hehe? Ndajya muri jihad kubera ko banshyize ku rutonde. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ikikwereka yuko umugore wallahi mu bayisilamu afite agaciro, Allah yamuhaye agaciro, ubuyisilamu bwamuhaye agaciro gakomeye cyane. Nuko abagore bacu bashiki bacu biyambura kano gaciro ndetse n'icyubahiro Allah subhanahu wa ta'ala yabahaye. Umva Rasulullah sallam abwira wa mugabo ati ye wa mugabo we, reka jihadi uherekeze umugore wawe muri hijja. Niyo mpamvu umugore ni haram, na makosa umugore kujya muri hijja atari kumwe na mahrim. Agomba kuba ajyanye na musaza bakajyana n'umugabo akajyana na se. Umusangira ngendo areka kujya muri jihadi fi sabilillah, ajya aherekeza umugore we hehe? Aherekeza umugore we mu gukura umutango kujya muri hijja. Iyo niyo levo abasangira ngendo ndetse n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam bari bariho mu gufuhira ndetse no guhereza agaciro no kwirinda yuko umugore yasagarirwa. Kutikwiza byonyine, kwikwiza byonyine biguhesha icyubahiro mu Isilamu kazi. Dhalika adna an yurafuna, nitwikwiza abagore bacu bakikwiza bazamenyekana, bazamenyekana yuko ari abagore bakozi biyubashye biha agaciro. Niyo mpamvu rero abagore bacu
bashiki bacu abana bacu tubakangurire kwikwiza kubera ko nibatikwiza zajya hariya mu muhanda za mayibobo zimukurikire zimukurikire zitangira kumukubita inshyizi zo ku kibuno kubera yuko zabonye ari nk'abandi ariko umugore mwiza wambaye hijab wambaye niqab wikwije ari kuri istiqama nziza y'uIslam ameze neza wikwije udashobora kugenda atari kumwe n'umugabo we cyangwa namusaza we uwo mugore wamuhera he niyo mpamvu abo bagore Allah subhanahu wa ta'ala bagurutse bikwiza Allah abahereza sharaf abahereza icyubahiro bakubahika muri societe Intwayimana Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam iratubwira ati la yakhluwanna rajulun bimra'atin la yahillu la fa inna ash-shaytana thalithahuma umugabo ntago byemewe na makosa kwiherera n'umugore utari uwawe kubera iki kubera ko shaytani aba ari uwa gatatu muri mwebwe umugabo n'umugore uriheranye umugore w'abandi hariya nibyo byateye muri iminsi kandi n'umugabo umugabo we cyamusanze musaza yabisanze bimeze uko nguko ntacyo abivuga ari acaho akikomereza akigendera ariko tukibaje arabikora bwa mbere abikore bwa kabiri nta kibazo bwa gatatu shetani atangiye kumwereka izindi zira usanga umugore watangiye kuguca inyuma kubera iki ntago umufuhira uri dayuthura aho ngaho ntacyo bikoraho wallahi subhanallah niyo mpamvu Intwayimana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam itubwira ati wal yaddu zinaha al batsh n'ubusambanyi bw'amaboko ni ugukorakora ni ugukabakaba ugakorakora babandi batakuziruriwe gukorakora abagore ndetse n'abakobwa batakuziruriwe ubu ni ubusambanyi bw'iki ni ubusambanyi bukoreshwa n'amaboko yacu warajilu zinahu lkhuta intwayimana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yatukomeza katubwira uti n'ubusambanyi bw'amaguru khuta ni ukugenda kwakunda utera intangu ugiye kureba umugabo utari uwawe kwakunda utera intangu ugiye kureba indaya kugura indaya gukora ibintu kujya gutereta ngo ufite proti runaka yo guhura ngo kuri deti haramu kopinaje haramu ibintu bya kopinaje ni haramu w'isilamu ashababu cyane cyane urubyiruko baki isilamu kopinaje ni haramu uzajya muri kopinaje ngo ari gukundana akivugisha agatanga inyo urwitwazo ngo tuzapfa gukundana ariko ntago tuzigera tubikora kopinaje ni haramu wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila kopinaje ni haramu uzajya muri kopinaje mu bintu byo guteretana ngo ufite umukobwa mukundana ufite umuhungu mukundana uzamenye ko ugiye muri haram uzamenye ko ugiye muri izi nzira Allah subhanahu wa ta'ala atuza tugira ati nimukegera ubusambanyi uzamenye ko utangiye kujya mu nzira z'ubusambanyi kubera ko haba haram wallahi bitifaq kopinaje ni haram ubusambanyi bw'amaguru kugenda ngo ugiye kuri deti turahurira tamtamu tujye gusangira hada haramu ibyo bikorwa muba murimo ni haramu aho mwahurira hose ni haramu aho waba ugiye kumureba hose ni haramu nubwo waba ugiye kumureba ku musigiti ni haramu kopinaje ni haramu ubwo ni ubusambanyi buba bukozwe n'amaguru kujya kumukoba kujya kumureba ubwo ni ubusambanyi bukorwa n'iki bukorwa n'amaguru wayusaddiqu dhalika alfarj والقلب يهوى ويتمنى ويصدق ذلك الفرج او يكذبه انه متما urazuga kuntu kanifuza ikiza kigatera kashe kuri bya bikorwa byose byatangiriye ku maso by'ubusambanyi ni farj nubwambure buza bugasambana cyangwa bukabireka bugahitamo Intwayimana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yindi hadith iratubwira uti ya ma'shara an-nas yemwe abantu ittaqu zina nimutinye ubusambanyi nimukegera ubusambanyi mugendere kure fa inna fihi sittun khisalin kubera yuko kuri wa wundi usambana ukora ubusambanyi ibintu bitandatu bimugeraho
thalatha fi dunya wa thalatha fi al-akhirah ajergo nibintu nibintu bitatu hano kwisi wa thalatha fi al-akhirah akongera akagergo nibindi bitatu ejo yaumul qiyamah wa amma allati fi dunya ibintu bitatu bigera kuri wa undi wishora muri izi nzira z'ubusambanyi wa undi usambana fayadhhabu al-baha'u Allah subhanahu wa ta'ala amwambura yashusho yubwemera mana kuba barakubona bakubona ko uri umuntu ubahitse uri umugabo ubahitse uri umugore ubahitse uri umushekha ubahitse yumaze gukora kino cyacu busambanyi kogwa muri ubu busambanyi muri haram Allah subhanahu wa ta'ala itakwambura yashusho bemera mana ndetse na mujtama uko bakubonaga bita bitangira guhinduka ugatangira gusuzugurikwa gusuzugurwa kubera iki kubera ko watangiye kujya muri izi nzira z'ubusambanyi ikintu cy'ambere hano dunya fi dunya Allah subhanahu wa ta'ala banza gukora nuko abanza akakwamburisha ishusho yukuru mwemera mana ukabutakira umwe ya nuru ubwemera mana ukabutakirangwa nayo abadan fayadhhabu albaha'u wa yurithu alfaqra kandi kuri wa uri nanone ukora ubusambanyi ubusambanyi nta kindi bumuzanira uretse ubukene ubutindi hari ubukene busanzwe hari n'ubutindi ugatinda hara umuntu ujya mu busambanyi nta kindi bumuzanira uretse ubukene bumutindi nyakurya amafaranga abonye yose ayahonga abagore batarabe amafaranga abonye yose ahereza abakobwa yabasohokanye ahantu runaka ahantu hahenze yabajyanye hari nabo binanira bakajya kugura indaya nabo ibintu nk'ibyo ngibyo ugasanga amafaranga ye akenshi nta handi ashirira muri ibyo bikorwa byo kugura ubwo busambanyi ahereza abakobwa batamuzirurwe ntago wemere gutanga amafaranga yawe uyahereza umugore wawe umwisilamu sokana umukobwa umugore utari uwawe ukamusohokana hari n'abasohokana abagore kandi bafite nabo abagore bakabasohokana ahantu runaka bajya kubihererana hadha haram subhanallah ababikora wallahi nibicuze kuri Allah subhanahu wa ta'ala intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam irakomeza ikatubwira uti wayunqisu al-umra ndetse nanone ubusambanyi bukugabanyiriza igihe cyo kubaho maskini kwa kuntu ujya gusambana ugakuramo indwara zigiye zitandukanye mburugu imitezi za sida n'izindi ndwara nyinshi Allah subhanahu wa ta'ala ashobora kuguteza kubera iki kubera kumugomera Islam ibyo bikorwa byose ujya mu gakoro ugakora ubusambanyi Allah subhanahu wa ta'ala we nta kindi agukorera aguteza izo ndwara nabwo umri yawe igihe cyawe cyo kubaho kigenda kigabanuka bukagaba kubanyiriza urwara sido urwara ibirwara ejo bundi ukabura apfuye mwa Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yongera katubwira uti wa amma allati fil akhirah ibintu bitatu bizageraho wa wundi usambana fil akhirah yawmul akhirah ejo ku munsi w'imperuka fasakhatullah uburakari bwa Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala rakara wa ndukuru busambanyi Allah subhanahu wa ta'ala rakara wa ndumwigomekaho akajya kwishora mu nzira z'ubusambanyi ku munsi w'imperuka wa ndi wishora mu nzira z'ubusambanyi azahura ni suri tari nziza Allah subhanahu wa ta'ala azamwere ku burakari bwe azahura n'uburakari bwa Allah subhanahu wa ta'ala wasu'il hisab ndetse ku munsi w'imperuka azasanga afite ibarura ribi cyane wasu'il hisab ku munsi w'imperuka azasanga afite ibarura ribi ibarura ryiwe ntago rizaba rimushimisha ndetse n'icyanyuma aricyo cya gatatu azahura nacyo ejo ku munsi w'imperuka wa adhabun nar akazahura n'ibihano bya Allah subhanahu wa ta'ala khudduhu faquluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an fasluku bikarangira Allah subhanahu wa ta'ala amuhemje jahannam kubera iki kubera kwishora mu nzira z'ubusambanyi mu Islam ni nzira mbi ni nzira zitaguhesheje iki zitaguhesheje agaciro kuri wa undi ukora ubusambanyi akabukorera abana b'abandi akabukorera bashiki b'abandi akabukorera abagore b'abandi
والله انها ظلم عظيم انها ظلم شنيع اني ظلمي هامباي cyane uburi gukora mu islam uragenda ugahora n'umukobwa wallahi wabandi mugahura ukamusambanya wallahi ini khiyana urimo gukora wa mugabo uzashaka iki uzashaka wa mukobwa jaa ashab umuhungu umwe yaje kunumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaronga ati ya rasulullah yewe intumwa y'Imana e idhal libizina mereza uburenganzira bwo gukora ubusambanye andi mategeko yose nzayakora nzasari nzasiba buri kimwe cyose nzagikora ariko e idhal libizina mereza uburenganzira bwo njye nisambanira njye n'ubusambanye kabisa ntihagira umuntu uzamvugaho njye nikorera zina abasangiranye baronga ati nta nisone yo magambo uratinyuka uvuga ibyo bigambo imbere ntwe Imana Muhammad sallam ntwe naratse ati mumwihorere ntwe Imana yagiraga hikma mumwihorere yaramuhamagara ati va yo hano wa mugabo we umusore raza ntwe Imana Muhammad sallam yaramuza ati atardahu li ummik mbese ubwo busambanye wifuza gukora atardahu li ummik wakishima baramutse babukoreye mama wawe atarudahu libintik wakishima buramutse bukoreye mushiki wawe buramutse bukoreye umukobwa wawe afwan atarudahu li akhwatik wakishima ubwo busamba nyuri kuvuga ushaka gukora buramutse bukoreye mushiki wawe uko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yamubwiraga mu magambo yagendaga avuga ati la wallah ndahimu izina rya Allah subhanahu wa ta'ala wallahi sinshobora kubyishimira atardahu li khalatik atardahu bisiba mama wawe banti baramutse babukore babakore buno busamo nyifuza gukorera abandi wabyishimira la wallah sinshobora kubyishima ya rasulullah nunga imana alayhi salatu wassalamati fakadhalika an-nas mu byukuri uko utabyishimira yuko bidashobora gukorerwa utakishimira yuko byakorerwa mama wawe byakorerwa umukobwa wawe byakorerwa mushiki wawe byakorerwa ba anti bawe fakadhalika nas ni kimwe no kubandi bantu wallahi la yarduna li ummahati nabo ntago babyishimira yo ubasambanyirije ba mama babo wala yarduna li akhwatihim nanugo babyishimira yo ubasambanyirije bashiki babo wala yarduna li banatihim ntanugo babyishimira yusambanyije abakobwa babo abada ntibago babyishimira hanyuma thumma wada yadahu ilayhi nyuma yahe intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallama itifata ukuboko kwayo igushyira mu gatuza kwa muhungu irangije itumusabira kwa Allah subhanahu wa ta'ala ati Allahumma ighfir li dhanbahu ya Allah subhanahu wa ta'ala mubarri ibyaha byiwe wa tahir qalbahu ndetse usukura umutima wiwe uhasin farjahu ndetse urinde ubwambure bwiwe uburindi haram ubusabe n'ubusabe bwiza ndetse na buri muslim ashobora kubukoresha buri munsi kazajya saba Allahumma ighfir li dhanbi wa tahir qalbi uhasin farjahu akabusaba cyane kubera ko ni ubusabe bwakoreshejwe intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam asabira wa muhu asabira uyu muhungu waje kumusaba urenganzira wo kuzajya yisambanira umuhungu arakubwira uti kuva intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yansabira buno busabe nahise nanga ubusambanyi nkaho ntigize nabukora n'umunsi ubusambanyi yayisabwanga abwanga urunuka kubera iki kumva yuko ibitekerezo yatekerezaga bitari byo ndetse n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam musabira ubusabe bwiza ubusambanye tabwanga abuvaho burundu wowe wishimira gusambanya umukobwa w'abandi wallahi nta gushobora kubera ko zina ubusambanyi zina ni deni wallahi yusambanyije umukobwa w'abandi uko byagenda kose nayo bazasambanya wawe nusambanya mushiki w'abandi uko byagenda kose nayo bazasambanya bashiki bawe nusambanya abagore b'abandi nayo bazasambanya wawe kubera ko ni deni
nubikora na uzakamata dino tuda nubikora na uzakorerwa ibyo ngibyo wakoreye abandi na uzabikorerwa umunzani wagireyo habandi nawo umunzani bazawukugereraho uko byagenda kose nushobora kuva hano kuri dunya nushobora kuva hano kuri isi Allah subhanahu wa ta'ala atarakwishura bya bindi wakoreye abana babandi bya bindi wakoreye abagore babandi kwa gore wabandi ugatandukanya imiryango umugabo n'umugore bagatandukanya bitewe nawe abashiki babandi bya bindi byose n'ushobora kuzava hano kuri isi abadan Allah subhanahu wa ta'ala tarabikwishura la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min umusambanye ntagasambana mu gihe arimo gusambanye wa huwa mu'min ntago tuvuze yuko umusambanye aba ari umukafiri la ahubwo mu gihe arimo gusambanya arimo gukora bwa busambanyi imani iba yagabanutse iba ari igice iba yagabanutse kubera iki kubera cyacya uri gukora cyo busambanyi twirinde ubusambanyi turinde abi wacu mu rugo turinde ndetse n'abandi nuburinda abi wawe gusa umve umwana wanjye ndamukana ntagagomba kujya ajya mu dusore ajya mu duhungu wumve yuko uzajya ujya kugushuka abana babandi ala ahubwo turinde abana bacu turinde n'abana babagenzi bacu uko wumva nta kibifuriza umuryango we n'abana bawe ndetse n'umugore we ndetse n'amashyi bawe ari nako nanone wifuza yuko nta kibi cyagera ku bakobwa babandi ndetse cyagera ndetse no ku bagore babandi ibyo ngibyo nitubikora wallahi Allah subhanahu wa ta'ala azatwishimira hano ku isi ndetse no ku munsi meruka turasaba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alna min almustami'una alqawl wa yattabi'una alahsana wa jazakumullahu khayran subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk wa hadha assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Hayat Hijab Shop tubafitiye imyenda myiza ihebuje yaba iy'abagabo iy'abagore ndetse n'iy'abana hari kandi sandali nziza zo kwambara ku makanzu y'abagabo inkweto z'abagore ndetse n'amasakoshi meza cyane akarusho rero tubafitiye imibavu myiza cyane ituruka mu gihugu cya Arabia Saudite umva inkuru nziza rero dufite ubuhanga bwo kukuvangira imibavu uwisize agahumura neza uciyeho agakebuka nyaruko hahuberwe duherere igikondo nyenyeri kuri merezi ya kabiri duhamagare kuri 0708 4736 063 turakwakirana yombi berwa na Hayat Hijab Shop ujyane n'igihe Kigali Barista mutugane tubafashe duhugura urubyiruko gutunganya ikawa mu buryo bugezweho kandi bwizewe ducuruza ibijyanye n'imigati ndetse na keke tukanabyigisha dukora ikawa mu bukwe no mu birori bitandukanye ducuruza kandi ikawa karite ya mbere kubashaka ahantu heza ho kuyakira tubafitiye ibinyobwa n'ibiribwa bitandukanye bya halale ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 0782 76 18 56 cyangwa kuri 0783 59 55 52 Kigali Barista